Urukundo rurihangana kandi rugira neza. Urukundo ntirugira ishyari, ntirwiyemera cyangwa ngo rwishyire hejuru, ntirwivuga cyane cyangwa ngo rube rubi, ntirwihatira gushaka ibyabyo gusa, ntirurakarira vuba cyane kandi ntirugira inzika, ntirwishimira ibibi ahubwo rwishimira ukuri. Urukundo rwihanganira byose, rwemera byose, rwiringira byose kandi rukihanganira byose. Urukundo ntirushira. Ku byerekeye ubuhanuzi bizashira, indimi zizahagarara n'ubumenyi buzashira. Ibyo mukora byose mubikore mu rukundo, kuko Imana yakunze isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atazarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Utari mu rukundo ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Ikiruta byose mukundane cyane, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Ikiruta byose mwambara urukundo, kuko ari rwo ruhuza byose mu bumwe butunguranye kandi butunganye neza cyane. None rero kwizera, ibyiringiro n'urukundo birahari, ariko igikomeye muri byo ni urukundo. Nta rukundo rurenze urunguru. Uko umuntu yatanga ubugingo bwe ku bw'inshuti ze, ndabaha itegeko rishya, mukundane nk'uko nabakunze, niko namwe mukundana. Nibwo bose bazamenya ko muri abigishwa banjye. Turakunda kuko ari we wabanje kudukunda. Urwango rutera intonganya, ariko urukundo rutwikira amakosa yose. Itegeko rikomeye ni iri ngiri: ukunda Uwiteka Imana yawe n'umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri ni iri ngiri: ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta bwoba buri mu rukundo. Urukundo rutunganye rwirukana ubwoba. Bakundwa banjye, dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Kunda buri wese, kandi ukunda wese yavukiye ku Mana kandi azi Imana. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko nta rukundo mfite, mba ndi nk'urusaku gusa. Nubwo nagira kwizera gukuraho imisozi, ariko nta rukundo mfite, ntacyo mba ndicyo. Ariko Imana yerekanye urukundo rwayo uko nkiri abanyabyaha Kristo yaradupfiriye. Mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akitangira. Mwihanganire mu rukundo mufite kwicisha bugufi n'ubugwaneza. Nimunkunda muzitondera amategeko yanyu. Inshuti ikunda igihe cyose, umuvandimwe avukira gufasha mu makuba. Reba urukundo Data yadukunze tukitwa abana b'Imana. Ntimukagirire umuntu umwenda wose uretse uwo gukundana, uko ukunda mugenzi we aba asoje amategeko. Urukundo rube urw'ukuri, mwange ibibi, mukomere ku byiza, mukunde n'abanzi banyu, mukore ibyiza mutiteze inyungu. Mukundane nk'abavandimwe, murushanwe kandi mukubahana. Urukundo ntirugirira nabi mugenzi, nirwo rwuzuza amategeko. Nta kintu na kimwe gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu wacu. Bana batoya, nimukundane. Nimukunde mu magambo gusa, ahubwo mukunde mu bikorwa no mu kuri. Iri ni ryo tegeko ryanjye: mukundane nk'uko nabakunze. Imana ni indahemuka, iguma urukundo rwayo ku bayikunda kugeza ku bisekuru byinshi. Uwiteka uri hagati yawe arishimira kure kubera urukundo agufitiye. Urukundo n'ubudahemuka ntibikuvemo muri wowe, ubihambire ku mutima wawe. Imana ikubera imbabazi n'urukundo rwayo rwinshi. Yaduhaye ubugingo hamwe na Kristo. Ibintu byose bifitanye kugirira neza abakunda Imana. Uwishema avuga ko akunda Imana ariko akanga umuvandimwe we, aba ari umunyabinyoma. Urukundo rufite imbaraga nk'urupfu. Amazi menshi ntashobora kuruzimya. Nk'uko mushaka ko abandi babagirira neza, aba ariko namwe mubagirira. Uwiteka ni umunyembabazi kandi yuzuye urukundo n'ubudahemuka. Iyo dukundana, Imana iba iri muri twebwe kandi urukundo rwayo rukaba rutunganye muri twebwe. Mugire neza, mubabarirane nk'uko Imana yababariye muri Kristo. Umwuka wera ugaragaza imbuto zirimo urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza, ubudahemuka, ubugwaneza no kwifata. Nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo gituma ngukomeza mu rukundo. Urukundo rwawe rurenze ubuzima, nicyo gituma nzagusingiza.
nta muntu washobora gukorera abami babiri, azakunda umwe yanga undi. Mukundane mu mutima utunganye, mukundane kandi mukorere abandi mu rukundo, mugire umutima umwe n'urukundo rumwe. Urukundo rwa Kristo ruratuyobora. Icyiza kurya ibiribwa byoroheje, hari urukundo kuruta ifunguro ryiza ririmo urwango. Mushikame mu rukundo, mumenye uburebure bwayo n'ubugari n'ubujyakuzimu bw'urukundo rwa Kristo. Nimugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akitangira Imana. Kandi tuzi ko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, aribo bahamagawe hakurikijwe umugambi wayo. Mwihanganirane mufite kwicisha bugufi n'ubugwaneza, mwihanganirana mu rukundo, mushishikarire kubungabunga ubumwe bw'umwuka mu murunga w'amahoro. Ntihagire uvuga ati nkunda Imana ariko akanga umuvandimwe we, aba ari umunyabinyoma, kuko utabasha gukunda uwo abona ntashobora gukunda Imana atabona. Mwicishe bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo izabashyireho hejuru mu gihe gikwiriye. Mushyireho amaganya yanyu yose kuko ibitaho. Unshyirire ku mutima wawe nk'ikimenyetso, kuko urukundo rukomeye nk'urupfu amazi menshi ntashobora kuzimya, n'imyuzure ntishobora kururoha. Icyo mwifuza ko abandi babagira ariko namwe mubagirira. Uwiteka ni Imana y'imbabazi n'ineza, itinda kurakara kandi yuzuye urukundo n'ubudahemuka. Nta muntu wigeze abona Imana, ariko iyo dukundana Imana iguma muri twebwe kandi urukundo rwayo rukuzura muri twebwe. Ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda, kandi unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda kandi nzamwiyereka. Ibi ni byo bitumenyesha urukundo ko yadupfiriye, natwe dukwiriye kwitangira abavandimwe bacu. Ibyiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasutswe mu mitima yacu n'umwuka wera twahawe. Imbuto z'umwuka ni urukundo, ibyishimo, amahoro no kwihangana. Uwiteka yavuze ati nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo gituma ngukomeza mu rukundo. Kuko urukundo rwawe rurenze ubuzima, iminwa yanjye izagusingiza. Nta muntu ushobora gukorera abakoresha babiri nk'uko twabivuze. Mukundane mu rukundo kandi mwizerane, mugirirane neza, mugire umutima umwe n'urukundo rumwe, mufatanye mu bitekerezo. Urukundo rwa Kristo ruratuyobora kandi ibyoroheje. Hari urukundo biruta ifunguro ryiza ririmo urwango. Mushinga imizi mu rukundo, mubashe kumenya uburebure n'ubugari. Mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akitangira Imana.